ngao uwitwa theben akakanya ubu tuvugana akakanya ubu tuvugana urabyumva theben ni umwe mu bantu bamaze kwishyurirwa amafaranga yakataraboneka hejuru yuko agiranye ikibazo na coach Gael bose barabaga muri leta zunze ubumwe za Amerika bakorera umukiri umwe buretse gato buretse gato nyuma yuko bari bahuje umukire ubahemba byarangiye uwitwa theben wa mukire yongera aramubwira ati urabizi ko ibintu muri Amerika icyitwa sober living bari baragifunze byarangiye umukire abwira theben ati garuka uzukora akazi kawe ka sober living muri Amerika uwitwa Gael wamaze kugoyinga viral utagishaka gusubira mu kazi akorana na theben washinze ibitaro byiwe ariko ibazo usanze umwana urera cyangwa se umwana wita karuwaru wa theben nase tuvuga ko buretse gatoya tuvuga ko theben mu bakobwa bose yazengurutse hano agikora za show muri stade z'abana bagapfa abandi bakarira tuvuga ko yabuze undi mukobwa bakundana Pamela atarazo tambwira ngo theben nagaruta Pamela aramuruta byo aramuruta urakoze cyane buretse amagambo Bruce Melodie yivugishije ngo njyewe ngo umugore ngo ibi nibi ngo gusezera beke n'utabishaka se Bruce Melodie avuga buretse n'utabishaka n'utabishaka bivuze ngo niko atabishaka n'utabishaka nase utuvuga ko ni ubukene n'ubwoba naje gutera za rondage naje gutera za saruto cyangwa naje gukorera amafaranga uko ari gukora amafaranga niko ndi kuyakora icyo ndi kumurusha abasabu na murusha n'agaciro kandi njye umenye ko ibi ndi gukora njye narabyipanze njye nipanze akazi ubundi mpabwa agaciro njye namukira nigeze ninginga ngo mbakazi reka abakiriho bararebye babona wapi nje nipanze akazi nakoze interview nipanga akazi mvuga urwego rwanjye nyeneye umukiri abonye urwego rwanjye aravuga atakira niyo mpamvu ninje no mu mwandiko rukomeza no kumbaza ibyo nibyo byanzanye mbwira ngo umwandiko nje ngiye kurekura kuri inshuro nje kurekura breaking news reka nongere mushimwe cyane wakoze subscribe hano ku Isano Media Entertainment nkubwirani warakoze wakoze subscribe kandi nkubwirani ni karibu mu rugo hano ni mu rugo sky2 si mu rugo hari ukuntu mfata mikorofone ukagira ngo meze nk'umutangira imbere ya kama imbere ya kamera imbere ya ki utsa ko ndacyarihirwa da promoter umwuzukuru wa singa sha aje eh nibyo nkoze nibyo eh bahaye ikaze mu mudukurikirana umunsi ku wundi aka nakagaruka yego bimeze bite se meze fresh weekend imeze gute weekend iraryoshye man ejo niri wabantu mura nabo bambwira ati wasinya ama miliyoni dutemo dutemo mwabwiye ati rero mwabagabo mwe ako se mujya mwibuka ko ngiye kuronshinga ka album harije umuntu yabona ngo wabonye akazi akagira ngo wenda amafaranga wabonye nayo kunywera gusa ese musa wowe ibiciro byose ubona biba ari ibyo kunywa oya jya amafaranga mbona baraye n'ubu ndi hafi kubyara banyene basi no kuvuga ati wenda nimba ngiye kubyara n'umwana wanjye basi azanare mu kabiri zo kwezi oya banyene na gastoke ari kubona akazi ugasanga ari close igushize ahantu nyine yego bigusaba kuba ugomba kuba mu rugo ufite umufuka w'umuceri mu rwego kugira ngo abashyitsi batazaza bakaza bati yama miliyoni yatwerekanye ese ako gasombe wemereye umuceri kari hehe yo barara barara nge ndabagira hari ukuntu abantu bagira abashyitsi benshi noneho bigasaba ngo iyo noneho yiri umusitari umubwira gusa iyo noneho bituma urushaho gutekereza ibindi bintu uteka we ahubwo ni ukuvuga ngo ubundi iyo wasuwe n'abasitari mu rugo ni ko urushaho guspendinga cyane kubera ko agaciro k'umusitari kagaragarira mu rugo rwiwe rero nimba tujya duhura mu kabari nkakubwira ngo ngurira kabyeri cyangwa se dusharing ngiyo nk'iyo waje iwanjye kugira ngo at the end of the time n'ikindi gihe cyose tuzahurira utazansuzugura ngiye ngerageza uburyo bwose urya ku ikofi yanjye kubera kuri iwanjye ibaza uri iwawe ukajya kubona umuntu mutangiye gukomaza nka bimwe mujya mukora muri mu kabari kandi uri iwawe n'umugore ahita abacishamo ijisho ngiyo waje iwanjye ngerageza uburyo bwose bushoboka
niyo mpamvu nta bifu ngomba kugirana n'umuntu wese ugira botike muri karitsi eh nibyo kujya kubara kwa rukuna kubara ko nyine hari ukuntu agufasha hari ukuntu ujya hari ukuntu uri nka umugahita ubona nka kamara kwituyeho kandi kamaro nawe yakoze umunwa ugahita ati mama fe warebye ukuntu nyohereza nkaka nk'ububyeri nkabungahe kaje mu gitondo nzayago ego sky2 bagaye ati nari batereka nohereze ndoga zabifata ahebaze utitwara neza mu mudugudu na muntu waje gukopa ara abastari batajye bakunda ko badabasura mu rugo ubwo misemo no rwego ubwo nyine impamvu urwego rwabumba narumenye hari igihe usanga abastari bango yuko abantu babasura ubusanga bataba ahantu heza usanga no kuba bitwa ngo nabastari bacumbitse basubiye ibyo byose amadeni gusa baracumbitse ahubwo bafite bivuge abore bagomba kushaba kiga tugarutse muri icara wige batigas bagomba kwicara bagafata amasomo kubera ko nimuri ari abastari benshi ubusungu rutonde rw'abastari muri rutonde rw'abahanzi ngiyewe nzi urabyumva babayeho bategereje ngo diaspora ngo zizabaremera ngo abandi ngo zizabarongora sawa nyine ubwo urwego rwanyu ndarubonye nimba umwe ngo hari umustari aka kanya none se reka nkubaze mbere yo kugira ngo ujye kumbwira kuri abo bastari cyangwa se abo bahanzi mbwira abahanzi aka kanya kuri iyi nshuro baheruka igitaramo cya buburyari East African promo tabategerezaga ngo turi gukora amahite tuzatumirwa na East African promoter bakirirwa baseka ngo sky2 ngakora umuntu ngakora umuntu ngewe wimbwira ibyo gukora umuntu utambwira ngo ngenze abonegereje igitaramo cya bubu cyangwa ngira ngo nzabonegereje ngo muyobotse ngazanumira ngo yakoze igitaramo aba ngaba bose bakora bahanga indirimbo bakora izihe ndirimbo z'ubukwe urafata Kevin umubwira ajya kuririmbira umugeni fata Bushari umubwira ajya kuririmbira umugeni yagwa arajya kurimbira umugeni inyogoye ariko yagwa se gatwika aratwika se yagwa yagize amahirwe ahura n'inyogoye none yatagira inyogoye ntabwo ari wandetse kuko mera mikorofone hirwa kuko urashaka kumvundereza urashaka kunsaza buretse gato ongera uyimusubize hirwa buretse mubaze ikibazo kimwe nayimusubije buretse gato we mbanze mubwire mbwira uheruka kumva igitaramo cy'abanzi ryari buretse ibi ngibi byo kwirirwa bavuga ngo baririmbye mu tubari kandi ibiciro byabo basigaye bakora mu tubari ndatuzi si njye wababwira ngo ni njye mwami ukora ibitaramo mu tubari n'ubundi tubari basigaye batunsangamo ubwo bivuze ngo baje gushaka kubikira imbehe batashaka kubikira imbehe baraza kunyubisha noneho njyewe n'utwo tubari batunsanzemo ndatubarekera ubu nsigaye ndi king of YouTube nimba mbivuze nimba ubona ko ibyo mvuga ari ukubeshya uribuka ikiganiro nakoze mbabwira ngo ngiye sky2 ubwo mperuka kuri 3D mukinyakira hano ku isano media ndi gushimira abantu mbwira ngo njyewe urwego ndiho njyewe nakubwiye ko karande yo gukora kuri channel iri munsi y'ibihumbi ijana ntayo nkeneye nushaka uzaba ufite miliyoni ukimpamagara uzabyihorere cyakoze byo wipanze akazi biragaragara kubera ko ibyo wavuze bigaragara yuko kuko wavugisha none si urwego rwanjye abo bose impamvu njye nipanze ako kazi yego wenda ntabwo ari ku byanjye nkorera ni ku by'abakire ese abo bantu bo ntibampemba urahembwa mpembwa nabise oya none neza kandi no kuri cano nziza ujye ucyongeraho yuri no kuri cano nziza ngine ni nziza bivuze ngo rero emi nyawe agomba kwicara kiga kubera ko sawa nyine ngaho ureba nawe ugiye kumwicaza ugiye yicaye kangahe ahubwo harimo arasibira ubu ugiye kumbwira ngo umuntu yavuye kuri cano ifite abasaba ibihumbi magana abiri na bingahe ajya kuri cano y'abasaba ibihumbi mirongo itanu na bingahe ngaho najyane poropoze ye muri MTN tuyirebe agiye kwerekana puratifomu ye n'ubundi sitiri emi najya kwaka poropozo n'ubundi sitiri azagenda avuga ngo nitwa emi nakoze kuri 3D yayikozeho riraka yayikozeho rwose riraka yayivuyeho bigenze gute ntabwo tubizi ubwo yayivuyeho yari isezereye ahubwo aho yagiye amamiliyoni bamuhaye twara yabonye ariko menyayo kuri ubu ngubu bari gukora kuri 3D kuri dynamic kandi kuri dynamic njye ndi gukora ari kumwe njye ndi gukora ese ku isano ndi kumangamanga se ndi gutera siporo hano naje kwiga gutera shite naje gutera za siporo sinye nibuka n'amoko y'amasiporo naje gutera za bihu naje gutera za rondage naje gutera za saruto cyangwa naje gukorera amafaranga
uko ari gukora amafaranga niko ndi kuyakora icyo ndi kumurusha abasabu nka murusha n'agaciro kandi njye umenye ko ibindi gukora njye narabyipanze njye nipanze akazi ubundi mpabwa agaciro njye namukira nigeze ninginga ngo makazi ekarekareka abakiriho bararebyo bona wapi Nje nipanze akazi nakoze interview nipanga akazi mvuga urwego rwanje nyeneye umukira abonye urwego rwanje aravuga atakira niyo mpamvu ninje no mu mwandiko rukomeza no kumbaza ibyo nibyo byanzanye mbira ngo umwandiko nje kurekura kuri inchuro nje kurekura breaking news ngao uwitwa theben akakanya ubu tuvugana akakanya ubu tuvugana urabyumva theben ni umwe mu bantu bamaze kwishyurirwa amafaranga yakataraboneka hejuru yuko agiranye ikibazo na coach Gael bose barabaga muri leta zunze umwe za Amerika bakorera umukiri umwe buretse gato buretse gato nyuma yuko bari bahuje umukire ubahemba byarangiye uwitwa theben wa mukire yongera aramubwira ati urabizi ko ibintu muri Amerika icyitwa sober living bari baragifunze byarangiye umukire abwira theben ati garuka uzi ukora akazi kawe ka sober living muri Amerika uwitwa Gael wamaze kugoyinga viral utagishaka gusubira mu kazi akorana na theben washinze ibitaro byiwe ubuvuze ngo ndi ngomba kwicara kiga wicara kiga bose bicare bige undi bose kaba wuje amanyo bogana nese biravuga ko uri nko mashi ya gaye ntabwo ndi nko mashi nje ndi nko mashi ikipe ntabwo ndi nko mashi ya gaye nese ikipe si ya gaye ariko kari ikipe huriye n'izina ry'umuntu ubusubi ikipe buretse mubaze Rayon Sport ntabwo yobowe na bamuvunye ntabwo yobowe na bagacinya ntabwo yayobowe na ba Perezidu vuyo bamwita gutera Sadat urumva abo bayobozi bose bayoboye Rayon Sport ari umuntu yajyaga gufana Rayon yagiye kubafana Haji nago Haji ayoboye yarayoboye abo bose bagendaga bagiye gufana abo bose cyangwa bagendaga bagiye gufana ikipe bagiye gufana ikipe tandukanye ibintu tandukanye Gael witandukanye na UGB Nasi ushatse kwa ko Gael nawe ari nka Sadat none ngiye mburetse gato muri UGB mbwira ngo UGB ihuriwemo n'ababosi bangana gute hari uwitwa Sharike hari Bruce Melodie hari Bruce Melodie hari Gael yego hari na Ken ngo vice president yego urumva abo bashya order bubatse kuri icyo kintu intambara ziraje ziba ubwo no bivuze ngo ikipe barayifatanyije bose yesu we niba kumva ngo ufite business ariko abayishinze ni abantu ijana Bruce Melodie aragenda hariya ati ikipe ni iyanjye hariya nibyo bintu biteza intambara niyo mpamvu ngenzi hano nawe ati nipanze akazi ruzungu nyuma yuko ibyo byose birangiye gutyo uwitwa theben mu gusubira mu kazi kiwe yatanze gutya biravugwa biravugwa yuko uwitwa theben nyuma yuko bamubwiye ngo nagaruke muri leta zunze ubumwe za Amerika gukora muri sober living yabagejeho igitekerezo kivuga ngo ese ko mubizi ko nashatse umugore ndagaruka imbokoboko ati ibyo byose turabyishyura ati nta kibazo kirimo ubwo si ubwo urumva bakiri bivuze ngo rero Bruce Melodie breaking news soon breaking news mbisubiremo Bruce Melodie theben ugiye kuzamuka muri leta zunze ubumwe za Amerika hamwe n'umugore we bita Pamela baherutse gukora ubukwe ku nzu nziza muri kontra yiwe nyuma yuko ajya gusubira muri sober living yabwiye umukire yuko agomba kumushakira inzu yo kubanamo n'umugore we apana biriya byo muri Amerika usanga haba ameze nko muri apartment ubusanga hano hejuru habamo umuryango no hasi habamo umuntu hano hejuru mu muryango wo kwa sky2 hano hasi wo muryango wo kwa ari yo witwa muvandimwe sha uri muvandimwe koko yego rata muvandimwe iyo miryango yose ugasanga ira hano hamwe baba bayo nk'abantu bo muri apartment cyangwa se muri sanzu hari inzu bajya bubaka hano iwacu ziba mu busanze
ubundi busanga ari nk'umuri apartment ubundi niko oya ziranzu zo muretse gato mu busanza nanzu ijye ubona mu bakuyemo abantu babaga mu manegeka ndazizi ziranzu rya kenshi na kenshi zibarizwa muri America nizo nzu theben yageze aravuga ati ngewe ntago iyo nzu nayibamo nimbusha unyeneye uncakira indi nzu ngaruke mu kazi kandi ubuka ko iyo nzu theben ako kazi theben arimo nizimye muri beef zatumye theben agira na beef na gayeri okay eh bagira na beef ubwo bivuze ngo ni ya beef igikomeje iteje kurangira gute theben yabanaga n'uwitwa uyu n'uwitwa gayeri mu kavumo biza kurangira umukira akunze ben amuhakazi ngo gayeri naga ari kwicara gafata isomo nubwo ngo gayeri n'umuhanzi we bagomba kwicara gafata isomo bagafata isomo ngo nyine basubire ku ishuri ngo buretse gato buretse amagambo Bruce Melodie yivugishije ngo ngewe ngo umugore ngibi nibi ngo gusezera beke n'utabishaka se Bruce Melodie avuga buretse n'utabishaka n'utabishaka bivuze ngo n'uko atabishaka n'utabishaka nase utuvuga karo kwa n'ubukene n'ubwoba cyangwa ngo kutemera umugore oya n'ubukene n'ubwoba Mbazi mpamvu z'ubukene n'ubwo uretse mbwira impamvu ari ubukene n'ubwo nyine impamvu ni iyi kaye Bruce ubwoba bwa mbere Bruce Melodie afite n'ubu afite ubwoba yuko kontra afitanye na Gayeri ishobora kurangira agahita yisanga down kandi urabizi ko Melodie yamaze kwihenura ku bantu benshi benshi cyane yiriye ku bantu benshi ubwoba afite n'ubwo kuba yasezerana n'umugore akaramata bikarangira asubiye hasi ubwo ni bwo hanyuma ubukene ko ubukene bundafite nukuba ubukene bwiwe aziko ubwo bukene bwose afite cyangwa se n'ubukire afite bivugwa yuko nira modoka aragendamo ari credit ayo makuru niyo nono ntari mfite nibyo numva ku mihanda se niyasinye miliyari twese turiyandika yasinye miliyari azi kuyandika ubu wabwira Melodie ngo andika miliyari we icyongere ndi kukubwira wapi mwumbarize ngo Melo amazeru agize miliyoni miliyari angana gute ese yaba arafashe amafaranga atazi uko angana kari wowe bisubije se ikiganiro reka nyivemo yirwa buretse gatuye njyewe ko mbibwiye Melodie mbibwiye wowe ntabwo aguma kubisubiza mazeri cyane yarabizi kari icyenda se yegura mu kopeje nyine nta kibazo ubwo aramusubira uretse ubundi bukene afite abo bose urabizi ko kanuni yabo impamvu badashaka gusezerana n'abagore babo bari kuri tagati yo kujya kuba muri America cyangwa se kujya kuba hanze ngaho nimba Bruce Melodie ari icyamamare afite ayo mafaranga nawe azakora igiko kirenze cya Kiraman tumenye urwego rwe ako Bruce Melodie afite amafaranga kandi yanagikora afite amafaranga icyo gikoze agikora ryari agiye kwivugisha ngo yarabyaye si abana babiri Kiraman ntabo afite yarabafite Kiraman none bivuze ngo ubwo rode nuza Bruce Melodie aracyari ku ishuri atari kwiga ikintu cya mbere benda arusha the ben Ben nese narubuta ararekura the ben ugiye kumusubiza ku ishuri se atajya kwiga ubu si bijya ziranye na Pamela wabuze n'umunsi twumva ngo ariko se wasanga kiri kubitegura reka ari gutegura tuvuge ko ntagitwa muha buri munsi se ushatse kuba katabya oya nibarizaga wamfura we se ariko ikigaragara cyo ngiye ubungubu umuntu ugomba gusibira niwe nshaka kumva muri abo babiri usibira ni the ben utaragira urubyaro wenda Bruce Melodie yarabyaje ariko afite amafaranga indisi the ben amafaranga se akumusa uwagwa miliyoni ijana cyangwa miliyoni magana arindwi akagwa ubuzima bwawe bwose nta mwana ugira oya the ben azamubona ubwo ujye ushaka kubaho mu buzima nk'ubwa ba tukote na ba papa savanyine tukote se kandi tukote uramuza buretse gato buretse ibyo tubyihorere ubu ufite amafaranga utagira umuryango byose ikibazo ubu mubwira abantu nzi bafite agahinda ko kuba batarabyara ngo hano bagende badobutegeka ariko sky2 nawe the ben ameza ngashize yonyine ameza ashize yakundanye na Pamela mu gihe kingana gute nese gukunda bivuze kurarana
kurarana uburangira ngo the ben irakavukiyo mu gatenga niyo kureba zira wezereze meze kuriya ntanatekereze kuba yamucomeka n'igitwe erega ashaka kumucomeka igitwe ariko ndanigeme erega ubu ngo ahubwo ngo mutegeze ndumwaka nushira babana atarabona uruguru ndetse kushobora no gusanga the ben ifite n'umwana w'imyaka 17 ubundi green pimo rumuntu yabafite abana bataratu ubwo twamaze kubimenya ku muryango byari ahubwo the ben wenda ni bya bindi byabo batsimba ugasobora gusanga the ben ifite undi mupete bigaragara ko yuko rero Bruce Melody akiri ku ishuri ubwo ngo ko the ben urumva icyambe cyafite amafaranga usanzwe ra mwana wa umumotari ari wa the ben iramfura witwara moto cyabari cyose gikomeye aho ngaho nanone subundi wari kuri calibre yo gutera indahano the ben yayiteye ubwo ubwo byari cyose gikomeye ariko narangiza imana ya amafaranga nta kibazo yiki mu kirerega the ben yiki yamuraka amafaranga nyine umwana akayafata amafaranga akamuraka amafaranga akanzanira ubwo nabangiye mu nyungu ariko witwa iki nitwa umugabo mugabo naba narabyaye umwana wawe se kandi nakubwiye ngo usanze uwo mwana uri kurera ari uwa the ben ndi kumurerera the ben ubwo bakicira kwiga ubwo buri kompasi ahubwo ahubwo wakicira kwiga ubwo twahita tukwita akazina bita nderera abandi ukorera ariko ibazo usanze umwana urera cyangwa se umwana wita karuwaru wa the ben wasabiga ari nyine akwambwa the ben nase tuvuga ko buretse gatoya tuvuga ko the ben mu bakobwa bose yazengurutse hano agikora za show muri stade z'abana bagapfa abandi bakarira tuvuga ko yabuze undi mukobwa bakunda na Pamela Tarazo tambwira ngo the ben nagaruta Pamela aramuruta byo aramuruta urakoze cyane the ben 35 Green Park wa fitting guy 20 The ben afite 35 Green Park afite 20 Green Park afite imyaka 20 hafi n'umunani hafi yinga 30 cyakoze amana urwego rwanyu ndarubonye namwe bakuru okay nacyo tubwire wowe use indis wowe jewe ya grinipi grinipi oya mbwira the ben ari muri 30 grinipi ari muri generation mako ni koshwa wena bakamaro nabo bitwa abantuza nese kamaro burari mukuru je kamaro atari mukuru wese kamaro murangana kamaro ubwo nawe urwego rwo ruragaragaye kuko kamarangana na bahati makacha hamwe n'umuntu wabaga muri Kigali ya timo ita gute Kigali boys KGB wa muniga wasigaye hano mu Rwanda ngita gute ari muniga wasigaye hano mu Rwanda abandi bo baragiye ukora muri school yaba yagenye gukora mu arya KGB yabagamo henuri hirwa ari wigende hirwa sane wagiye wa undi wori wakoraga kuri radio ngita gute eh hirwe oya wa undi wakoraga kuri radio wamwita gute ubwo nyine ntago twize tumumenye ubwo muretse umwaririmba gicijwe yigi bituro abakunda gaibas tino muri tibi cyakoze ubwenge bwawe nawe ndabubonye cyakoze amana ninde wabukwibye ariko okay reka muretse ndamwibuka bamwita gute harya bamwita gute uriya muji wo muri KGB abantu muri comment mutubwire KGB yari igizwe n'abasore batatu yari batatu wowe tuzi ni Henry Jenny nawe nari nzi cyane buri iki ari uwundi wagira ngo urujwi rw'urubazi wakoraga ikiganiro bamwita Kizi Kinde ubwo nyine urwego rwo tube tumwe ubwo si mwibuka gusa icyo nzi cyakora muri sport urwego rwaragaragaye eh ni ibaba gigikondo abo bose ni kukubwira ni generation imwe na ubundi The Ben ni inshuti y'abantu bitwa ba Sparks. Bwo kubanga ubwo none bari muri nase abatuku. Ahubwo Bruce Melody ni inkoma mashi. Ntabwo yabekingaga abahanzi se. Yabekinga abanzi muri za guma guma. Ubu ni yagoye nze vayiro. Nakomeze nyine twereka ari amabati. Oya se kandi utereka. Aga ni bo basenye sisiteme y'amabati. Ntabwo abantu bigenda bivugwa yuko ngira mu modoka ari Bruce Melody agenda ari amabati. Ni amabati. Ubwiye Coach Gael ni iki ubwo
Bwo yo Coach Gael rero yaba ubwo rwo rwo bagugaragaye Coach Gael garacyari ku ishuri. Ese bu nimba Bruce Melodie ari cyamamare cya bossi. Eh. Akabagenda ngo mu mabati. Eh. Ubwo bossi aba agenda mu mategura. Mategura. Ni mu mategura nyine cyangwa. Ah ariko mwakigendere basi. Sigaye turwose. Ari kurya mu nabaroke bagira ngo iri ni bat. Ukagira ngo ibindi na mategura cyangwa ukagira ngo ibindi. Ari yabyita gute? Amategura cya nyakatsi. Nyakatsi ni didimano yigendamo. Ariko sigaye tu. Yego. Kuri uyu munsi rero nge nagira ngo ubanze umbwire ku muntu bita Shadibu. Nta kintu namugarukaho. Shadibu twara mu buzungu. Nakiri namugaruko ahubwo reka mwibareze bavuga ko ari nk'umashyi ya coach ndetse na Bruce Melodie nyuma yuko buretse nyuma yuko Shadibu agaragaye muri ra video we na Bruce Melodie abantu bakimutera akinyuma bamubwira ibi nibi byarangiye iso nizimwishe ari ndagera abwira Bruce Melodie ngira video nuzongera abantu bamubwira ati mama ati none se sha akinyuma akomana ari ibintu dukora bibabaje bicyo yashaka kumenya nyuma y'iyi video akinyuma medisare byaramubabaje umugabo asari kinyo amuvuga ntibatandukanye baratandukanye ariko wabyarana n'umugore abana babiri uwo muntu kambira ngo wenda ntago uzakenera gusura abana se uza urehe arabasura abana byo nibisaba bobo purubwiwa kumbura biwe ikigaragara cyo Shadibu nyuma y'irandirimba akinyuma nitwongeye kumubona tukibaza waramubuze se nagasho wundi Shadibu yateguye igitaramo cya Severant we na Dani nanone muri Green Lounge DJ Philippita cyo itaramo se cyagoyinze vibe cyagoyinze vibe ntago mwakimenye se nago tukimuna kumbuga tuzi ko nuza Shadibu ikigaragara cyo uzi ko kumbuga ariwe yatwikaga binarenze Impamvu nyine atakigaragara impamvu atakigaragara abana bamaze kumugoyingana uretse Jokes Park batangiranye na ba Sherinator weya Sherina nawe ni uweje ubundi fata Jokes Park na Shadibu nibo bakiri mu kibuga ariko kuko mana yange buretse kumvuga ibintu nka bizira ubundi nk'iyi Kigali Bosses Baby aha yari kwiriye kubirimo Shadibu na Jokes none uwitwa Kristera na Raduce na nari yakuru barayoboye Shadibu nyine araho ngaho n'ese ngo Shadibu urumva urwego rwe rinyo turimo rugaragara ngo Shadibu babarusha abana ehe abarusha abana pe kandi arabakunda akunda kurera abana be kandi nifite n'akajaga isoki we DC ako sky2 n'ese ariko ikiga boss baby Kigali boss baby urayizi ari yakurudara ngo urarimara muri kama modoka ari ubwo shadi bazazajya uramutse isanze mu modoka atarayise nese ayo makuru ama modoka se sayiwe uze ko adafite urwego rwo kuba yagira ya modoka tubyihorere ibyo bintu sinshaka kubiza mutajya kuneranya n'abantu wijya kuneranya n'abantu ubwo urwego rw'umuntu ubwo mba narwumvise nimba arayiwe nakomeza atera imbere sky2 mbonye umuntu ugira ukanga kuduha amakuru kubera ko nuza ari yakuru ngejo bundi mbona bari kumwe na ba jihad narababonaga bari muri ira event arimo aramurika ari amamodoka bigaragara rero ko ari nyine bigaragara arimo arere ku rwego arimo arashyira ku ishuri nuza Shadibu yipanze akazi kubera ko jihad yabaye mu MC wa Kigali Bosses Baby kandi menye ko jihad ni inkomo mashya Kigali Bosses Baby okay ibyo bintu turi kubigendana jihad ni inkomo mashya ya Kigali Bosses Baby njyewe na binkomo mashya ya UGB ubwo abantu basobanukirwa ibintu kuko hari abantu bitiranye ibintu bakavuga ati sky2 ni inkomo mashya ya UGB ndetse na Coach Gael kwa ko ubwo twari kuyemo nyine ko yatugaba no basobanukirwa ibintu ase Coach Gael kuki bukuda ako Coach Gael aho banye indirimbo nziza ariko uzi ko wagira ngo Coach Gael niwe muntu kuki mutibuka profete wafashe amamiliyoni akajugunya kuri The Ben awo nsara ari amamiliyoni ya profete burayari ayanyaye aya se ko yari 30,000 ye profete ngo yagiye muri umubosi nemera bamwita Jimmy Muyumbo nkemera Emile Nizi nkemera Coach Gael nkemera Mutesa
nemera Rishari, nemera na Muyoboke. Bivuze ngo Joshua nago Prophet Joshua nago ngwe. Ntawe nemera kuko nago nzi urwego rwe. Yirwa atanga amafaranga muri Genesis abantu kuba amafaranga. Eh Prophet azongere. Azongera azajugunya abana amafaranga. Na Bruce Melody ari Bruce Melody wamaze gusaba imbabazi. Harmonize amafaranga ajugunye mu bantu. Irase na gaciro. Kujugunya abantu mu amafaranga ngo mwakire. Ese amafaranga babonye ko ari ibyo kujugunya. Wafashe amafaranga arengeje 100,000 yajugunye mu bantu. Amafaranga gukira cy'umuceri kigura ngahe? Kigura 2. Bivuze ko umutanzania kandi na umutanzania. Buretse nanone. Ayo mafaranga kuba bagenda bajugunye mu bantu ibyo bintu rabi agaciro. Ahubwo icyo tuza ibyo mbyihorere. Reka nivugire kuri theben wanje. Nyuma yuko theben avuye muri Rwanda dekerekeza ibuganda gakora igitaramo cya danje. Agahita afata umugore we bakerekeza za Dubai. Nyuma yuko theben yahawe ikibanza muri Zanzibar agihawe n'uwitwa Nick Dimpozi. Bikarangira pare wiwe Jimmy Muyumbo amubwira ati nzakubakiramo agata akageretse ubaka kanya. Nyuma yuko ibyo byose bibaye byose binavuzwe muvuze n'amagambo theben soon as possible kugira ngo ababaze abatere n'agahinda agiye gusohora indirimbo nshyashya na Diamond Platinum. Oya ayo makuru noneho buretse gato iyo ni breaking news nkwiyereye. Nyuma yuko indirimbo zose theben Coach Gael yari yarishe muri studio iya Tiwa Savage iya Patoranking izo zose theben biravugwa yuko yamaze kwishyura Coach Gael amafaranga yose yari amufitiye izo ndirimbo zose zikaba zitangiye gushutingwa. Ayo magambo ayo mabanga mvugiye hano izo breaking mbahaye abantu bari kuvuga yuko ibyo byose ubiri inyuma ari Muyoboke. Muyoboke bivugwa yuko yabashije kubwira theben ambwira ati kolabo yawe na Tiwa Savage ndetse na Patoranking ni indirimbo za kugarura muri mudu. Theben yanjye ambwira ati dadi Muyobo icyo ndirimbo zose umuntu ubiri inyuma n'uwo bita Muyoboke Alex. Muyoboke Alex nubwo amanaginga abahanzi soon as possible iryo nibanga mumeneye ugiye kumva indirimbo ya theben featuring Marine kiganiro ndagisoje. Oya ayo makuru banza iyo niyo breaking news ngo hayi uwitwa Epas agiye gukora indirimbo na Marina nyuma yuko bivugwa yuko uwitwa Muyoboke yagurishije amazi yiwe muri Cafe du Siècle ngo Muyoboke aba yose yarayagurishije ahubwo icyo ayo makuru oya ntabwo ayo tudaye makuru sikayitirwe nuko